Turabasuhuje tubifuriza ibihe byiza abakunzi ba Torotoro. Njye nitwa Niyoyita Jonathan, nkaba ndi umwarimu muri Rwanda Polytechnic Huye College. Nk'uko mubibona rero hano turi mu murima w'ubushakashatsi aho bateye ibigori ndetse na soya. Barashaka kureba ibitanga umusaruro hahandi umuhinzi wabihinze ashobora no kubyungukiramo mu buryo bw'amafaranga. Turi kumwe nanone rero n'umwarimu ukora muri Huye College Rwanda Polytechnic witwa Adrien, araza kutwibwira neza birambuye, aradusobanurira byimbitse kuri ubu bushakashatsi bwe ndetse n'uburyo ari gufatanya n'abandi, bundi kuvuga abanyeshuri, kugira ngo bazaturekomande cyangwa se bazatubwire ibyiza cyangwa se proti yabaye nziza ku buryo yakungura wa muhinzi wacu. Mwebwe gukora subscribe kandi yica no muyisharinge no ku bandi kugira ngo amakuru yose y'ubuhinzi mujye muyamenya ku gihe. Mwongeye kwirirwa kandi bakunze ba Torotoro. Uyu munsi tuze kubereka ubushakashatsi turimo dukorera hano muri IPRC ya Huye. Dufite ubushakashatsi turimo dukorana n'abanyeshuri ba IPRC ya Huye. Ubushakashatsi turimo turakora, turimo turareba uburyo bwo guhinga. Ubusanzwe abantu basanzwe bahinga bakoresheje monocropping, aho bahinga igihingwa kimwe, ariko twe turashaka kureba mu buryo buri financier ni ubuhe buryo bwiza, ari uwakoze intercropping ari n'uwakoze monocropping, ni ibihe byinjiza ndetse bikanajya mu kijyanye na climate change resilience. Gishobora kuba mu gihe wahinze monocropping hari ingaruka ko ushobora kuba mu gihe haje amapeste, mu gihe haje indwara, mu gihe haje drought, mu gihe haje ikirere cyabaye kibi, habaye imvura nyinshi, ukaba ushobora gutakaza umusaruro hafi ya wose. Turimo turareba wahinze monocropping undi agahinga intercropping, nihe umusaruro, nihe difference ushobora kuzamo mu buryo bw'amafaranga bwose. Uwakoze monocropping n'uwakoze intercropping ninde wunguka? Nubuhe buryo bwiza se ku wakoze monocropping niwe buryo bwiza yakaba yakora? Nuwakoze monocropping wakoze by line, nuwakoze monocropping wakoze by broadcasting, nuwahinze akoresheje ibyo bita relay cropping. Izo systeme zose nizo turimo turareba nkuko mubona aho research igeze. Turateganya ko bidatinze tuzabaha findings ubushakashatsi bwagezeho, aho turimo turareba hagati ya intercropping na monocropping y'amaregumineuses na maize. Muri legumineuses turimo turakoresha bush bean, ibishyimbo bigufi, tukanakoresha soya. Ibigori byo ngira ngo murabibona muri uyu murima. Vuba cyane rero tuzaba tubahaye icyo ubushakashatsi bwagaragaje, tunatanga recommendation ku bahinzi uburyo bwiza bakabaye badobuta, bakabaye bakoresha bijyanye n'imihindagurikire y'ikirere, bishobora kubavantaja ndetse bigakemura n'ikibazo cya food security, bitewe nuko iyo wakoze intercropping bijyanye n'icyo research zatwereka, ni wakoze intercropping ushobora kuba wabona ibyo bishyimba cyangwa soya ukanabonera icyarimwe n'ibyo bigori, bishobora kuzamura food security y'abaturage bacu. Murakoze.